Baramanuka baza muri etaje yo mu gataje ko hasi, bava mu kwejuru, bava mu ihanagure vuba vuba no kubonye ivumbi bahita bagukeka. Barabizi neza nabo ko imfungwa bacumbikiye ari ibyihebe. Bimeze Velasquez. Velasquez ni muganga nawo mupangu yari awuriho. Mwana, twari turi sergeant, turi hano mu nama nyine nk'abantu b'abatekinisiye, abandi se bari mu bavayo. Muve mu nzira, tuje kubasaka turebe ni bande basigayemo indani. Hasigayemo cya kibe karabutaka. Haja wibwira ko ibintu bivuga bibe bishikiye. Musohoke mutumuke tubasake. Tugiye. Abacungagereza barinjiye babiri, basangamo Vegas the one. Vegas yari yarirakaje. Vegas, abantu bagerageje kwica perezida. Sohoka wambwene ko tuvuze hano nkangesha weho uzi umbwira iki. Barasohotse bamaze kwiyoberanya, bihanaguye vuba vuba. Wabona umurebye nko mu gatuza cyangwa mu mugongo wabonamo itaka ryinshi cyane. Barakinga, reka tubasake sha mwebwe tubona abakeka. Dore ngo bazamuka muri ka etaje hejuru neza, kari kumwe na top floor, nako niyo top floor, kari kumwe na parafo ahubwo no kuri beto neza, aha niho batuboreraga. Bavayo barareba itaka barihanaguye, barirunze mu bikapu nubwo n'ibikapu byabo birambuye babonamo itaka shamu. Barareba, bari bafitemo utunyundo ahantu bahanaguye. Umucungagereza hano aratangira komora ibinyamakuru. Iyo muri cya kinyamakuru kiri hejuru ari bwahita abona iki? Bwahita abona ko bacukuye bakarerekamo cya kintu kimeze nk'igifunyango kitari cyanumuka. Hakuno ibigori hakuno akuraho icya mbere gituranye na cya kindi. Ese umwana hejuru bimeze? Umucungagereza hano nawe akunda amafoto y'abakobwa bambaye ubusa. Yewe we, mbega abana nasaze ngajya gukoraho na cya kindi agahita abibona. Ariko nako uyu ntabwo yatweretse neza. Tugende wa muginga. Afanye nabo bahise bamushwi batuze. Uriya muntu yaberetse neza, ntabwo yafashe pose neza, bahise bamushwi batuze barasohoka. Imana izirebera nihumbye, mureke duce hose. Mutambuke babyeyi, mutambuke, Imana izirebera nihumbya. Ubwo musake shaho utwumba twose. Uyu munsi bararokotse. Barazaga nka rimwe mu minsi 2 cyangwa se 3, ibyangombwa bikabana buri munsi, bagatera hejuru gereza gutya, ku buryo umuntu wese uzapanga umupango wo gutoroka bazahita bamubona mu mizo ya mbere. Asaba abagabo bazabishobora, sinzi. Jailbreak Pact bavuga mu Cyesipanyolo nabyibagiwe. Gusa icyo nicyo filime ni ubwenge. Hakuno Jimenez irimo akora akantu k'akabwato gatoya, irimo akabaza. Ntabwo ibintu biba byoroshye, bwarije bararyama. Umunsi wa 34, bivuze ngo ukwezi kwari kumaze kurenga bakiri muri operasiyo yabo. Hanze ya gereza hano byari umunsi wo gusura, noneho hari kuza abantu benshi biganjemo n'abadamu. Mwinjire ku murongo ra, hano byari umunsi wo gusura. Mwinjire, mwinjire, mugere mugere. Meze neza. Wagira uri mu igare ry'abamugaye bitaga Emiliyo. Kugira bamugiye ku murongo uganya akaduruvayo ngo nyimi ibikoresho by'ubuvuzi bakwita banyita Gaston Velasquez. Dore papa wa muganga Velasquez. Urebye byagendaga neza rwose. Ajya noneho ngaho uze kubwira bene wanyu ibintu bigumye bigende neza. Ndikunda gushimira padiri. Padiri nawe yari yaje gusura rwose, anahura na wa mugabo Emilio wagendaga mu igare ry'abamugaye. Padiri no mu itsinda ryo rwose ryageza kuvugiriza imfungwa. Uyu ni mugore. Yahise ukabibona. Yewe, nabonye n'ikinyamakuru Yewone yansabye, nako ni igitabo kivuga ku bintu bya engineering, by'ubumenyi ngiro. Compañero León, Ndabizi rwose, Leon más solitario. ni umuntu rwose ukomeye cyane, bafite imipango ikomeye. A veces lo veo salir de su cueva. Ntabwo ajya apfa kuva mu cyumba cyiwe niyo ari umunsi wo gusura. No lo tome mal, padre. Gusa ntibifate nabi, padiri. Pero yo preferiría estar en esta silla de ruedas. Nibwira ko kuba ndi muri iri gare ry'abamugaye njyewe ntacyo bintwaye A ver kuruta qué es lo que se siente cuando todo kuba ndi mu kababaro kuko umuryango wanjye wose warishwe. Ikigaragara cyo aba bamufunze nabo bamutumye amugara kuriya ubutegetsi bubi bwari buriho. No compara los dolores. Ye, kuko ntabwo wagereranya ubwo bubabare. Las penas Agahinda se llevan, no se olvidan. Agahinda n'umuntu agerageza kureba kubana nako, ntabwo kajya kibagirana burya, kuko burya kuba umeze gutya ntaribi biraruta kuba umuryango wawe barawishe. Umenya yabaye igitambo cy'umuryango wawe. Creemos mucho en esas cosas. Twe rero ntabwo ibyo tubyizera. Dirán lo que cree León. Leone we sinzi n'ibyo yizera. Leone ni Vagasi, mubyibuke, nyine enjeniyeri. Bakwita, banyita Paulina Baeza. Paulina Reyes. Paulina Baeza wazanye imizigo ingahe? Y'ikarita imwe. ¿A qué mira él? Uje gusura Rafael Jimenez, ubwo bita Paulina yari yaje gusura nde? Jimenez, yari ari madamu. Urasura nde? Hindukira gusa, hindukira, hindukira tugusaka, utazazana ibintu, dore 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 bitazanwa hakuno. Umunsi wo gusura abagabo batuduhima ku munsi wo gusura disi shyiramo abasura kumbe Verisikezi muganga. ¿Te enteraste que ese diario miente? Yewe, usura kizera muri ibyo bipapuro usoma. ¿Cómo te fue, Ricardo? Ufashwe, yewe, nta kibazo. Umenye ngo yarize mama ameze ate? Mira, Fernanda. Ne Fernanda. Bienvenido, lamentablemente. Ntabwo babashoboye kuza kugusura. Ntabwo viajaba la casa y la Mama wawe rwose aba ananiwe, niwe usigaye akora akazi ko mu rugo. Fernanda con un trabajo Na Fernanda aba ari mu aho ngaho mu kazi kandi akora niga hafi yaho yiga rwose, namushakiye hafi y'aho namushakiye n'ishuri yakomeje kwiga, aba ari byiza cyane. Ntabwo bo babonetse ngo baze kugusura. Papa wande wa muganga Verisikezi. Verisikezi nawe ari mu bafite umupango wo gutoroka, twarabibonye. Yewe, bite? Kumbe Jimenez, Paulina yaje kumureba, menye ni madamu. Meze ute? Meze neza. Yewe, urakoze, gracias. Imiryango yabaga yasuranye. ¿Y los niños? Abana bameze bate? Me hice esto los ayer. Aka narakabakoreye, nta kabwato gatuzakabari. Ndagira ngo tuvugane. Jimenez, none se ntabwo ngomba guha abana impano ya kugira ngo tuvugane? Kubona mbere yuko uva mu rugo ntabwo ibintu byari bimeze neza, dufite gushwana njye nawe. La oficina de encomienda es Ibikoresho wansabye bitari muri ofisi. Papa wa muganga niwe wari wazanye ibikoresho by'ubuvuzi. No sé si me dejarán pasar. Nimba bwabireke bikambuka. Van a entrar para ingresar instrumentos de Ariko numva nta kibazo gutuma ibikoresho by'ubuvuzi byambuka. Cuchillos, punzones, cualquier Nubwo harimo ibyuma n'inzembe, wenda umuntu yabitera ntibyoroshye. Iyo byigeze kose, mwana wa hari ugeze gutera icyuma? No, papá. Umusaza bange, oya papa, yenda imfungwa ya politiki wanandukanye n'abandi, mbega ntabwo tuba tubayeho nabi. Iyo numvaga babashyize hamwe twese ko muba muri ibirara, ubwo zureze ko papa ntabyo mvuze mwana. Umva abana bajyanye kwa kuriko, nta kibazo, ariko bagiye mu karuhuko se? Oya, bagiye kubayo. Umugore wa Jimenez Paulina nawe yarabaragiye, bagiye kubayo, yego. Me está dejando para el juego. Paulina uri gukina? Oya, ntabwo ndi gukina. Mfite akazi kenshi niko gukora mu ishyaka, kandi uri kubona n'amatora ya referandumu aregereje. Rero abana nitandukanyije nabo saa icyo umugabo yafungiwe n'umugore hanze aracyakirimo. Mismo Curicó, por esa cagada, Ibirungo by'amatora ya referandumu, noneho uri aho ngaho witandukanyije n'abana ujya kubaragiza. Oya, ceceka n'umugore bazamuka. Abana sinyibareba, mfite akazi kenshi ko gukora. Gukora akazi ko mu rugo ntabwo byari bigishobotse kwita ku bana. Tarea política, Paulina. Paulina, ntabwo abana ari imitungo, ntabwo abana ari amatungo. lo quiero hacer. None se ushakiye kuncira urubanza kubwo nkora ibyo nshaka gukora? Pero parece que se te olvida. Wewe wibagiwe igihe nawe wari mu bintu bya politiki, twajyaga kugufunga, umuryango wacu niwe waradutaye, cyangwa urabyibagiwe? No pensé que con la entrega de un estetoscopio en un lugar como este. Mwana wanjye, ntabwo nize nibwira ko nzakuzanira impano ya stethoscope nyikuzanira ahantu nk'ahangaha. Stethoscope ni cya cyuma cy'abaganga cyumva gutera k'umutima. Ati ntabwo numugeze nibwira ko nzayikuzanira uvura hakuno muri gereza, uvura abanyuru bagenzi bawe utanahembwa. Numvaga nzayikuzanira uvura nk'ahantu nka Faisal. Papa, nanjye ntabwo nigeze mbyibwira, kandi wanakoze kuba bwo kunyibutsa. ¿Te acuerdas de nuestra primera estudiante? Uri kubwo naguhaye stethoscope ya mbere. El mismo día que te aceptaron en la escuela de medicina. Ubwo bwari bakuye muri kaminuza ya Gatolika yigishaga ubuganga, nari irwaye bwa mbere nk'impano stethoscope. Seguro que te quería. Nari mbizi rwose ko Acá? bizamera neza. Uretse ko nzanaza hano. Después inventaste irte a Cuba. Ubu gitangiye gushaka amaburusa akujyana muri Cuba. Católica. Kuva muri kaminuza ya Gatolika nari nakoherejemo, ujya kwiga muri Cuba. Porque yo buscaba. Muri Cuba ukora impinduramatwara, uza wigaragambya kuri leta, none baragufunze. Cuba sí. Ati rero ibyo wigishaga muri kaminuza ya Kigatolika hariya ntabwo ngenda bishakaga. Muri Cuba so byari biri byashakaga. Buriya rero Cuba ni ahantu haba intekerezo z'impinduramatwara zikomeye cyane. Umuntu wizeye aba afunga umutwe. Umwana rero yagiye kwigaho ikiganga, agaruka arwanya ubutegetsi bw'iwabo. Uri kubona madamu baramfunze hano, Jimenez na Paulina. Pero toda la semana para ver a los niños. Banegereje ngira ngo ndebe abana. Y no los traes. Hano basize ubutanzabazana narebe. El plebiscito es un negocio, Paulina. Ibi by'abatuye referandumu nta kintu biri, byiriya ni bizinesi. Sé que estás apelando a la buena memoria. Que no se te olvide que la que me dejó fuiste tú. Kandi nimba wazanye n'ibyo kunyibutsa hahise, nanjye reka nkwibutse ko ari we wantaye bwa mbere. Yarababaye. Uzi ko uri umuntu w'umugabo ukumva ko umugore wawe umwana yabaragije sha. Recuerda que habría sido mejor que tus decisiones Nibwira ko te ubyumva. hubieran encerrado en un penal. Ntabwo nzi niba imyanzuro yawe yakurangiza hano muri ¿Que mis decisiones son una consecuencia? Wibwira ko imyanzuro nafashe ari zo ngaruka. Un general la causa. Había que llegar Tukabibwira yuko uriya generali nyine wadufungije Pinochet ari we mpamvu nyine. ¿A la cárcel por eso? None se ubwo iyo utabijyamo baba baragufunze umwana na se. Puedo ocultar que te avergüenzas de mí. Gusa none papa, ntuhishe yuko nguteye ipfunwe. Ndabizi naguteye ishema no kuba uri data mfunze hano ndi ikirara. No discutir, Patricia. Umva, ntabwo naje hano gutongana nawe, mwana wanjye. No fue mi intención deshonrarte, papá. Data, ntabwo nigeze nifuza kugutesha icyubahiro. La mamá de la Fernanda. Unsuhurize mama na Fernanda. Yamusize rero. Buriya bakintu mfa n'abantu bafunze yo kubasura, ukabona abantu akurakara, ukajya niwe wabafunze. Amasaha 56, hafi amezi 2. Compañeros, Nuko se va a empezar ya. Compañeros. Ikiganiro kigiye gutangira. Buenas noches. Por primera vez en 15 años, Umunsi wa mbere mu myaka 15 ishize quienes no comparten abantu batahoze bemeranya n'ubutegetsi buriho a usted a través mugiye kuba mwabona amahirwe. Compañeros, y vamos a esa alegría que creen Wenda muzagera ku byishimo. Haragiye kuba amatora ya referendum. Ya lo saben, compañeros, la alegría está. Mwabyumvise mwana, dushobora kuba tugiye kugera ku byishimo. Hagiye kuba amatora ya referendum, nibadatora uriya, nibatongera gutora uriya mugira ngo ni Pinochet yiyamamaze, dushobora kuzabaho neza. La dictadura, la alegría va a llegar, porque tiene. Abanyururu akaba ari kuri televiziyo rwose. Voy a decir que no, Akareba agateleviziyo akantu turimo twa Snake Eyes. Yo no canto sin temor. Por la vida y por la paz. Hakurya ubundi abinjira. ¡Levántate, Bustamante! Haguruka jean. ¡Estadística de procesado! Jean, kukureba. Haguruka mu gihe hakurya hari uwo baje gutwara nijoro. Abacungagereza bashaka imutwara natwe wundi bita Bigote. Batwaye Bigote mu ijoro. Niyo mpamvu bamutwaye nyine, yari no mu benda gutoroka, we yagize igitekerezo ati bwa Jimenez. Bigote baramutwaye mwana, ukanguka, Bigote baramutwaye. Abanyuru barasakuje ko bari bakingira Bigote mwana. Bigote tuzi impamvu bamutwaye. Kumbe hakuno abangaba baraje noneho bitonze, ntawe bari hejuru, baza kudesigninga igisenge cyabo, baragihoma neza, bakoze uruntu. Sasa dukeneye kugira neza iki kintu kikanza kikumuka. Noneho sasa pana nka kakantu k'agafunya mu gato bari bakoze urununi rumeze nk'urutafari ariko rusumbana, ku buryo mbega bazajya baruterekeramo hejuru, rukaza rugafunga hasi, ariko ntirucemo ngo rugwe hasi, mbega rugafunga mbega hejuru ku gisenge. Ahora después de me dejó Numva bamfashe ku ijosi, barankubita. Kumbe bigote bari bamukubise, bashakaga iki? Recordarme que la alegría Banyibutsaga yuko nyine ibyishimo twibwira bitazaza. Bigote baje kumuva hano, Velasquez yaje kumuvura muganga. ¿Qué lado entonces? Yewe, nta handi hantu ubabara? No. Oya. No. Nta handi hantu mbabara, bankubise mu isura gusa, ni bigote. Tengo dipirona. No. Yewe, mfite imiti, ntabwo ari kugufasha. Yego mushuti. Al rato. Yego muganga. Bigote bamuhomaguye, bamutwaye nijoro, banamurenganya. Mwana, uko umera neza se? Yego mwana. Hakuno barazaga bagafunga. Sasa hakuno bahumye ikintu cy'ikibuye kinini cy'umweru basa. Sasa tugiye gukora akazi. Va hakuno ahangaha. Sasa ni mu matafari, bagiye kuyasenya aya matafari bayakureho. Bakoze ikindi, noneho niho bazajya banyura bacukura. Niba basoje gucukura kiriya kibuye kindi ubonye ku ruhande cy'umweru, bazajya bagiterekamo, ku buryo igihe batari gucukura waza ukareba ukabona nta kibazo, kandi bari gucukuriramo imbere bageze kure. Baraza basenya amatafari hase hakuno. Yego mwana, bajinga baraza, eh? Barimo arazamuka, mugiye vamo muhishahisha hakuno nya bahishahisheje, baterekaho utumeza kubura vuba vuba, bariyoberanya, barihuza, barihuzahuza, babika udukoresho nya babe musekirite. Buenas tardes, señores. Bite basore? ¿Cómo está todo? Yewe, buri kimwe ni sawa afande. ¿El prisionero Velázquez no está acá? None se Velasquez yaba ari hano? Está colaborando con otros ayer. Oya, ari mu kandi kumwe. Ya. Eh. Me pedí una medicina al doctor. Imiti ngo yari akeneye. Que no, que la... Naza mubwira nsange mu biro byanjye. No le decimos cada uno. Yego, turi bwamubwira afande, nta kibazo. Ya, pues. Sawa sawa, murakoze. Sekirite waje bisa naho nari mukomeze mukora akazi kanyu. Hari bike cyane yaje kureba muganga Velasquez ngo naza mubwira aze kuza amuhe imiti yagumye abavura. Barongera bongeza akavura imiti, gutangira gucukura. Ubu ni ubwinjiriro barimo baracukura. Aha niho mbega ni nk'umuryango bari gukora, baratangira gukora tana neza. Ayaye. Neza yazajya baza bacomekemo kiriya kibuye nka kuriya ubibona, bacukuremo indani, urebera inyuma azagera abone ibindi bizima. Ayaye. Irya mbere banza bakubita mu bikapu, ni uguca yifitiye agakapu kagira ngo wenda agiye gufura, cyangwa ni tumwe mu dukoresho yakozagesha ikire bagenzi be bari abenjeniyeri. Bakajya mu kandi kumwe niko bacukureho hejuru kuri parafu, bakajya gushyiramo hejuru parafu bacukuye, ntabwo aricyo cyumba babamo. Ya hakuno akandi kumba ko barakoze neza, wakoreye ikinyamakuru nta kintu wabona. Hari itafari ryoroshye bakoze mu bintu by'ibifunyango n'amagi, baraza bakarisunika neza ikigira hirya, bakazamuka bakajya hejuru, bagahererekanya amataka, bakajya kuyajugunya andi hejuru muri parafu y'ikibeto, bakongera bagafunga. Baba bafite ibifunyango byinshi nibyo birirwa bakora batetse, bakongera bagasigaho ukagira ngo ni irangi, bagashyiraho ikinyamakuru unagikuyeho ntabwo wamenya ko iriya parafu itoboye. Abagabo bari hano sasa no muri rwa rukuta batangira kugenda bacukura mu rukuta, bamanuka hagati mu rukuta, nyamara kugera hasi ku butaka bazatambika gereza bayirenge, bazamuke bahinguke nko mu gishanga cya Rwanze kuma bikomereza. Abagabo bari hano bakaza bagakora akazi bataruhuka, gusa byasabaga imbaraga. Enjeniyeri yari yabaza ati itaka bazakoramo bari pima toni ziri hagati ya 50 na 70. Nakubwiye izo toni ni nyinshi buriya. Sini harya irigisi itwara toni zingahe? Ni nk'imwe cyangwa ebyiri, sibyo? Bamaze iminsi 59 bagicukura, ni amezi 2. Bivuze ngo wenda ndimajininya, ariko gusanga itaka bagomba gucukura hano byajya nko muri kontineri ebyiri zino ndende nziza mubona zijya ku makamyo manini cyangwa yambutse ibintu mu mahanga n'abizana inahangaha nyine. Ibibazo nka ziriya kontineri ebyiri zuzuye itaka no hejuru bagusanga arizo bagomba gucukura, kandi bazitwara mu ntoki gake gake. Bakozereza akazi, bacukura, bapakira mu mifuka, bahererekanya, bashyira mu bikapu, batwara, bazana hejuru, bamenamo. Gusa ikizo n'umwanya uri hejuru wari munini cyane, kandi igisenge cya gereza yose itaka ryo ntibazabura aho barishyira. Ibindi bagashyira mu gikarito, ibindi bagashyira mu bikarito by'amawomo n'ibiki n'iby'amafarini, bagatwara bakazana. Igisenge batoboye ntabwo aribo bari gutobora, barimo bamanukira uya. Bakaza bakamena itaka. Bimeze bite? Nakubwiye akantu n'ubwenge, bicara hamwe gusa barasohoka cyangwa hakurya bageze kure bamanuka, Bakoze n'urutsinga sasa ruriho itara, bamaze iminsi 77 baracyamanuka. Tugeze mwana. 90. Mwana tumaze gukora metero hafi 2 zonyine, bivuze ngo bamaze gukora gake muri iyi minsi yose. Seguimos siendo muy pocos. Mwana turacyabura imbaraga nyinshi, dusabwa imbaraga nyinshi. Mbega muri make bari bakeya, babaga bananiwe, bakoraga akazi gakomeye. Sasa baza gusaka, musohoke tubasake turebe. Bazaga babatunguye, bahita bari sasa bimeze bityo. Ariko se ibi ni ibiki kweli? Ubundi muramuza mudusaka mujinga, urakwigira umunyabwenge wa gaswa kakana bita Oscar tomoke akasa kigize wewe ushaka kwigira intwari. Nta kintu muri cyo hano, mwebwe muri imyanda gusa. Abanyingwe namwe mwarasaze, murabaswa gusa, namwe ubwanyu nta nubwo murako mwabaye nk'imbwa. Birabatuma iki gitugu cyanyu kizarangira. Wakicyane gifite ibigambo, reka tukijyane muri hoteli. Sasa kumva bavuga ngo ni muri hoteli, na Jimenez ugitangira mu cungagereza bamwe ngo nakujyana muri hoteli. Nimba ari Oscar acira fanda amukoma ikintu yamumushyire muri hoteli nta n'imbabazi. Muri hoteli kumbe ni mu gasho, ni ka kumba bagushyiramo karimo umwijima, nta n'ibiryo baguhaga, nta kumba mu ngano ujya mukicamo gusa ugahagarara. Oscar buriya muri gereza habamo izindi gereza ha. Uzabaze siniya na sinika zibirirwayo. Aho babafashe barinze ku mategeko yo kurwanya Covid, aho babafashe basindiye mu ruhame, ngaho ingendo zitari ngombwa. Bakoze umusa baje kubasaka, mwibuke saza cyane igikapu cy'itaka ni wa mugenzi wabo we Sanchez we yega fande abarwa nakaga kandi kari kagiye kubafata n'ubundi kagatwara ibinyamakuru y'abakobwa bambaye ubusa. Aho ngaho ufitemo iki mu gikapu Sanchez? Sanchez nawe ndi wabo nyine utari Bagas, utari na Nuza na Jimenez. Wari bwa ko mfitemo iki afande? Mfitemo ibisasu n'amagrenade ameze nk'ubura. Engineer arabibona, ko mugenzi we bamufashe. Hari imitaka. Fungura. Kure iki kana kubwiye kirimo kari ibisasu. Rero bafungura igihe hejuru gukora iki? Fungura nahinde tuvugana ibintu byinshi. Uko barora. Tayari. Na muganga ari kubireba. Buriya abantu mujye nakubwiye mujye mukora icyo bita kwitega ibishumiko, itaka babaga barizingiye mu byenda nkuko kundi bashyaga mu bipapuro by'amafarini n'ibice. Igikapu ntabwo bapfaga guhita umutungo ngo gifungure ubone ikirimo, ujye bona n'utwenda. Puro elemento Udukombe. sucio. Simbona ari umwe imyanda yanyu. Me gustaría. Cya muswa we, abantu mwe buriya mujye ugira plan A na plan B. Kuvuga ngo itaka riri mu gikapu, upange se niba mpambuza igikapu. Nkurikira aze mukore, umva, nkurikira none aziza musanga mukurikira n'igikapu, mutwara kuri ofisi yabo y'abasorovi. Igikapu nahita gisigira nde? Enjeniyeri ape sha nanjye no kumaza ngo garura cya gikapu, ndaba namaze kurikuramo, tuba ikigarura kirimo imyenda gusa. Hari ikindi arakuraho igihamya se, akurikira umupolisi, nako ni umusorovi. ¿Y el bolso? Ndetse igikapu kiri ¿Por qué no me traes para acá? Nyine se ntabwo byari ngombwa ko nyizana hano, sibyo bashakaga gusa. Nyahaye abandi imyenda barayitwaye, bagiye kuyifura bande bandaza mu kabati, bakuramo bya ibipapuro by'abakobwa bambaye ubusa yatwaye. ¿Cómo pensé ayudarte? None se ibi bintu urabitwara gute nabambuye? Sí. None undebe ibipapuro afande aba yarabambuye do, ndetse uzurebe. ¿Cómo pensé ayudarte esta? Do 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 do, ibi bintu urabitwara gute nakuyariye wanjye, kandi ko nkeneye n'ibindi, abari n'ibindi, genda kuri bagenzi bawe binshakira ubinzanire. Wakwiye kwambwiye karafande, ariko ndiyeranje rwose. Izi ni business ziba ziri privé, nta mpamvu yo kwiteza abantu hakuno. Mwana ari hehe? Mwana Germani Sanchez bamutwaye mwana. Casi ganamos. Hakuno baza kumena itaka, nta muntu bake hakuno. Hey, itaka bakazana ibintu by'ibibuye hakuno. Oscar baje. Sí, Olivera. Oscar rero sha baje kumufungura mu gasho. Espero que esta noche en el hotel Nibwira ko cyumweru muri hoteli kumere neza. no era su comportamiento, pero Nibwira ko imyitwarire kabisa yahinduka. Digo, Jorquera, Hasi ntabwo nakubwiye horukera. se me puso contestado. Ntasha ugira ibigambo wacyana. Hijo de puta. Atuka koroneri ikigoryi aho uyu mwana. No yo conozco la tira del palo. Abandi tubafungira hano rwose ubusanzwe bakaza bacishije make. Que no te han educado como Nibwiraga ko ujijutse nka so. No sabes nada de mi padre. Nta kintu uzi kuri data. Wibuke papa w'uyu ngo baramwishe, iso ndamuzi, twe twamwishe se. En el fondo del bar. Ndabizi yari umuntu wigize uwatanga yataka koroneri, ibaza umwana kwataka koroneri, umwana ngo tuza sha rero tuza, reka niba ukeneye kumara ikindi cyumweru muri hoteli. Yo le puedo llevar a dar una vuelta. Cyangwa ujyane gutembera sha, mu gutembera ho sinzi ngo ni A lo mejor se encuentra con su papito. Ntawuzi wenda nanaguhuza na so kumwicanyi se baramwishe wacyaye hakurya. Umunsi wa 83, hafi amezi angahe? 3 kura. Hakuno none bisa no byari umunsi wo gusura, iminsi imaze kwicuma. Padiri ese mwana we, padiri yaje kureba nde? Enjeniyeri. ¿Qué se toma el tiempo de venir a verme, Gurita? Utakaza akanya kawe padiri we. Yo no creo en sus santos. Ubutagatifu bwawe wigisha ntabwo nyibwembe. Vuelve a Dios el Imana igira imbabazi kandi zigira abayikurikira. La unión de Dios Ariko Imana yemera abantu bafite intekerezo zitandukanye. Estamos en ese mismo. Njye nawe nibwira ko turi mu nzira imwe. Padiri yabaga yaje kubasura. ¿Eso dónde lo sacó? Yabikuye padiri. ¿De un manual del Vaticano? Wabikuye mu masomo mwahawe i Vatikani? No. Oya. La declaración de principios del frente. Yewe ni amahame yanjye ngenderaho wabaye ku gatabo. Padiri ni umwe mu bavugizi imfungwa. Compañero Verón. Kandi rwose mushutire woni urabeho kompaniyero Leone. Hakurya. Viejo, umusa kumbe wa mwana Oscar rira waje kumureba nyari garafu. ¿Estás segura? Uri gukora icyo hano mwana? Igarafu baranasa pe. Hasi hakuno kwereka iyo basuye cya Sanchez, icyo umugore baranasaga mu ihema. ¿Qué pasa? Ikibazo cye Sanchez ni ukuri. Es una buena idea. Njye ntabwo numva ko ari igitekerezo cyiza. Tener un hijo así. Contigo acá. Umwana wacu nta hantu uri. Pero ¿cómo no va a ser una buena idea? Ni gute uvuga ngo ntabwo igitekerezo cyiza? Tú parece que no te has dado cuenta cómo está el mundo. Sinzi nimba uzi ukuntu ibintu hanze bimeze. Pues lo mismo. We yanjye ndabizi. Tenemos que crear nuestro propio mundo. Niyo mpamvu nyine tugomba kwiremera isi yacu, ariko n'isi zitadutandukanye. Contigo acá sin saber cuándo voy a volver a salir. Cyane cyane nkawe kuba urimo hano tutazi ngo uzasohoka ryari. Mamá está muy angustiada. Mama aba ababaye cyane. Sí. Ababaye cyane mukuru wa. Prometeme que me haces cargo de todas las cosas acá. Nari namubwiye ko nzakwitaho hano. Entonces te secretario me dijo que se me. None se sha uje kunyitaho n'ukuntu mwanyita ngo ndi icyana kigize nabi ngo nananiranye? Eh? Yo no he dicho eso. Ibyo ntabwo njye nigeze mbivuga. Soy mentiroso, weón. Urabeshya mwana, umbeshya igarafu. No sé por qué no me acompañaste en la danza. None se nimba wiyumvisha nk'uko niyumva, kuki utadufashe, kuki utaje ngo unyiyungeho mbega mu myigaragambyo? Kuki njye na data mwadutaye we na mama? Ibyo twakoraga ntabwo mwabikundaga. Bivuze ngo ise yarishwe n'uyu musore n'uyu muhungu we arafungwa. Uriya mwana wundi we ntiyigeze ajya mu bintu bya politiki, na nyina bo bari mu rugo. Camino de partido Ase mwana, iki kiganiro uzanye? Que tú y el papá hayan decidido formar parte del Frente no quiere decir que nosotros hayamos tenido que hacer lo mismo. Kuba we na data mwaragiye mu bintu ntabwo twari dutegetswe natwe kubijyamo. Ese es el camino perfecto. Iyi nzira mwahisemo natwe yacu twahisemo kuko nibyo. ¿Cuál camino, weón? Iyi nzira ariko mwana kabaga kirakaje, nakubwiye uyu muntu baramufunga ukabona yakurakariye ukajya niwe wamufunze. Has respetado lo que yo creo. Ibyo nizeye ntabwo wowe wigeze ubyizeye cyangwa ubyiyubahe. En esta causa, Yewe intambara nizeye ko narwana we ntiwigeze uyizera. no te preocupes por mí porque no me Nta n'umuhangayikire ntunambere. me trajeron hasta acá. Y Impamvu zanjye nizo zanzanye hano, reba ibyawe urebe ikureba, ntumangayikire simbikeneye. Senga aratuka mukuru we yafashe n'agashati yari yamuzaniye ntakunda arigendera. Uze kuza gusura umuntu akagutuka nakureka none nawe nagutumye ngo wigire nabi Karitasi hakuno abacungagereza uko baba barinze inyuma shawe mwana pito batazi ndana abana barimo baracukura bageze kure bari gufatikanya. Eso es. Komeza ugire mwana. 3,97 m no Pituco. Mwana turi kubona gatoya Pituko. No sé si es tan viable este plan, Lalo. Mwana sinzi ko uyu mupanga ari mwiza. Nacional del Ministerio del Interior. Azakune no amatora ya referandumu 50.30%. 51% batoye yego. Azakune naho 46% batora oya. Bivuze ngo perezida uza generali hariya ni generali wa mujana w'umunyagitugu yemereye kongera kwiyamamaza. Oya yatwibye sasa barasakuje umuginga yatwibye barasakuje ko n'ubundi ay'ubusa wa mujana w'umunyagitugu n'ubundi wabafungishije umwe imfungo za hano zagerageje kwica yari yemereye kongera kwiyamamaza yari yatsinze muri referendum. Pinochet ntabwo azigera ava ku butegetsi. Ni General Pinochet rwose ni uko amatora yagaragajwe rwose ubabara ajye muri Muhazi ntabwo iri bumwange. Mwana bereza aho ngaho ku kijyaga mwana nkwereke abana baracyacukura. Bivuze ngo referandumu bibwaga wenda ngo ari bwatsindwe muri referandumu yongere kwemerwa kwiyamamaza ajye n'umuperezida wenda nabarenganure, ariko ay'ubusa yari yongeye yasinze ngo yemere kongera kwiyamamaza mu matora. Nimba azatsindwa mu matora. Iyi ni radiyo koperativa ukurikiye. Gracias, Ana Laura Cataldo. Ahora rwose arakoze umunyamakuru wacu. Ubu ngubu turi saa 7 z'ijoro, amakuru ya saa 7 z'ijoro. Amakuru dufite dukesha la Modera ni ukuri. Bavuga amakuru nyine yarahitiye. Fernando Matei reconoció el triunfo del no. Las afirmaciones las formuló el General Matei. Ntabwo rwose ngo yemera ngo ukuntu rwose ngo abantu bake ngo batoye oya. Bamwe bari babyemeye abandi babihakanye. Gusa nyine buri watowe aba yatowe. Mwana Rafael. Mwana ngo abayobozi bakuru nabo ngo bahisemo oya, ariko abaturage ngo bahisemo yego. Wabyumvise mwana? Mwana ariko n'ubundi ibyo ntacyo byamara. None bwari bwiyamamaze mwana, singari bwiyamamaze. Barasohotse bagiye kumva amakuru ari hita. Gusa n'ubundi. Ntabwo generali n'ubundi n'ukuntu ngo yari umunyagitugu, ntabwo baga wamurijyana ingoma, ntabwo bibaho. Niyo batamutora ntabwo dushaka ukuntu dutoroka hano, ntabwo Pinochet azigira ava ku butegetsi ngo tubabarirwe. Umvaga byibura Pinochet avuyeho waza yabababariye. Araje hakuno mu kanama umunsi wa 46. Bacukura hakuno niba mubyibuka bari bavuze ngo bakeneye imbaraga, baje kwereka abandi bantu bake. Ubanze ukuntu bameze do bigejeje akameza ari ikintu ubona, baje kwereka bamwe muri bake bizeye, babonye ko batazabirangiza, byari bigoye. Ibaze nawe toni 70 z'itaka uzazitunda mu maboko yawe kandi ubikora wihishe. Uretse abandi bake baraza barakata, hari bake baje kubyereka batari banabizi. Bamwe mu mfungwa za politike ngenzi zabo dodora ukuntu bari baduka, abantu bamwe mu bashya batari bazi no gahunda zabemeye kubibereka. Yego nta muntu waruzi ibi bintu, yego barumirwa do ndebe ukuntu babikora do. Kiriya kintu barongera bakagishyiraho bagashyiramo ibirange n'ibifunyango, harimo umwengesha umanuka hagati mu matafari wagera mu itaka hasi noneho ugahita wongera ugatambika ugana imbere. Yewega yewega yewe we, dore ni ipi n'ibisatsi do, yewega turatashye turi abana bari tayari ko mwafashe isi mwana, ibintu mwabikoze ryari? Barumiwe. Yewega mwana n'izi itaka murishyira turijyana muri parafu rero nyine mu gisenge. Mwana we ntabwo bisobanutse baye nyine dore ukuntu baturijyana, baje kwereka bene wabo ni ukwinahina hano mu gisenge tukaza tukarimena. Babahisemo kubera mu zindi mfungwa zirenga 100 za politiki, kubera ko tuzi neza ko buri umwe muri mwebwe ntiyatumarira muri no operasiyo, kandi ikindi turabizeye cyane ko mu mfungwa za politiki 120 baragiye barimo abandi bake baba nk'umunani wenda kugira ngo bafatikanye, kugira ngo mwumve ko tugiye gukorana gusubira inyuma ni ugutsinda, gutsindwa ni ugupfa. Tayari bongereye ikipe ifatika. Tuzajya dukora iminsi 4, buri muntu azajya akora amasaha 2 ku munsi. Twese tuzajya dufatikanya, bamwe bacukura abandi batwara itaka hejuru muri parafu. Tugomba kuzajya tugerageza tugacukura vuba vuba, byibura ku buryo tuzajya ducukura ibiro 100 by'itaka buri munsi. Tukivanga tuzagerageza guhita wisukura vuba vuba, kuko cyane ibice by'umubiri byawe byose, kuko ibice by'umubiri byawe utareba abandi baba bareba, buryo nta muntu wakira ko ahantu urimo urahurira n'itaka. Enjeniyeri bapangiye ubu ngubu ikipe yacu imaze kwaguka, dukeneye kubanza kuza noneho n'utwumba twacu two kubamo kugira ngo tugabanye risike yo kuba twafatwa. Bivuze ngo gutsinda ino operasiyo twebwe tubifite mu biganza, turamuka dutsindwa nk'uko twatsinzwe mu operasiyo yabaye kera, nta nubwo ari ugufungwa gusa no gupfa tuzaba. Intego twese twatojwe kumenya ngo ni hehe cyangwa se ni gute, iyo tureba ni gute tuhagera turareba y'isi, kandi ibyo tukabikorera igihe kimwe bakoreye hamwe nk'ikipe, kandi tukareba abandi baba baducunga natwe tukabacunga. Buri mupolisi wese uri hano tukamucunga tukareba n'intambuko ye. Urabizi iyo tugize icyizere cyenze uko bigenda nibwo dukora amakosa menshi, icyizere cyenze tukakirinda. Bakoreye hamwe nk'ikipe, tungazajya akora amasaha 2 ku munsi. Barapanga baratoroka cyangwa amategeko y'umutekano asanzwe ntituzayica, kuko kuzajya tugerageza kuba dutandukanye, ntabwo tugomba guhora twese kugira ngo ubone ko turi agatsiko ko duhora twegeranye. Nimukenera kugira abandi bantu mushyira mu umuntu watekereje, tuzajya tubwira izina ry'uwo muntu, turebe ko tureka bikwiye, tumwigeho nawe tumushyiremo. Mwana nanjye mfite abantu hanze banegereje, ntabwo ko wabishobora. Ubyumva mwana, ndetse nakubwiye ko nzaguma muri shiri mwana, nanjye rwose mbonye ukuntu nsohoka najya gutya mbega nanjye nkava muri shiri ngakomeza. Kirakomeza icya Bigote. Igitaramo cya Bigote cyamenye yuko ba Jimenez baba bafite umupango, ariko ntabwo cyari kizi ko babitangiye. Jimenez ntabwo yakizanga gishyire mu bantu. Abategetsi Bigote. Escondí el lugar. Bigote ni umuntu nawe akora muri workshop. Jimenez yaje kubiganizaho Sanchez nawe, nibwira ko yadufasha none. No sé. Sinzi mwana, barimo bamutekerezaho Bigote, yumve ko nawe bamuroketa akaza kubafasha. Al mesa de feria la que echamos la tierra y lo pasarán por el ducto con el que conectaremos la celda. Ibikapu tuzajya dukoresha dutwara itaka muri plafond ntabwo ari byo bikapu tuzajya dukoresha dutwara itaka rihuza utwumba tubamo. Tenemos que resolver el transporte de escombros Tugomba kubitandukanya. que aguante el peso y resista el roce. Itaka rizajya riva aho duhuriza utwumba ntabwo tugomba.